zose ni muri Adepr. Na kuba ari muri Adepr ariko na mporoso biratandukanye. Ariko zose ni muri Adepr. Mhm. Bega icyo twagendeyeho. Yego. Bagendeye ni hafi kuri uko twibarije abakristo tubabaza ngo ni hano mubona hababiri hafi abo bari kugira nibo bihitiyemo kicyo kibashege yo kaba habegera habegera umva ni ubugenda twagendanye n'abakristo ntabwo ntabwo ariko twabwiye ngo ni mutu mwigendera mu gihe kicyo kwaje kumva mwebwe umusengero wasigiye aho mwari muri n'uyu mubona Nongere mbifurize kugira ibihe byiza nshuti mwese mwamaze gukanda subscribe ndetse namwe mudukurikira gatano kuri kagezi ka ku munsi mbashimira cyane Imana ibane namwe aho muri hirya no natandukanye haba mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara zitandukanye mu mujyi wa Kigali muri diaspora abumvura imirimo y'ikinyarwanda mwese turabashimiye I Burundi turabashimiye bapfasone namwe batama namwe bashinga ntahe turabakengurukiye rwose muri Uganda turabashimiye dushimiye abo muri Kenya mu Burafrika mu Burengerazuba bw'isi mu Aziya like mwese turabashimiye cyane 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 muri Canada abantu mwese turabashimiye mudukurikira rero ntabwo ndi butinde ndagiye ngo tugaruke ku nkuru irimo ivugwa mu itoro rya DPR ku mudugudu cyangwa se ku itoro rya Rukiri Adepr Rukiri muzika ejo mu kiganiro gishize twaganiriye kwisenywa cyangwa se igurishwa rya runo rusengero nkuko byagiye bitangazwa na bano bantu bari bahawe ku rusenya ndetse twibazaga cyane n'ubu tukibyibaza iyo rusengero rugurishijwe muri buri buryo amafaranga ajya he ubu tuvugana abantu basengeraga kuri Adepr Rukiri ngira ngo umuvugizi wa Adepr yaje kuba bigarukaho ngo bita Isaie ndayizeye yaje kuba bigarukaho avuga ko itorero rya Rukiri ryimukiye kuri Kicukiro share ryimukiye Kicukiro share Okay, none rero kuba ryimukiye share eske share bagira giteraniro rimwe actually Rukiri kugira ngo mvuge uburyo bari umudugudu wa danje bo bagira amateraniro arenze rimwe ngira ngo yarabiri inshuro ya hafi ya zose twasengeye yo yarabiri ngira ngo no rusengero buri wese yitegereje uburyo ari urusengero rwa danje rwiza bro rwe rwuje buri kimwe ariho benshi bajye bibaza se muri ya nkubiri yo gufunga insengero zitujuje ibisabwa muri 2018 ko Rukiri bayisize ubu nibwo leta itanze oda ngo isenywe ariko ndajya ngo ntangariza abantu badukurikiye kuba yasenywa like kuba byakwemezwa ko isenywa ntabwo byaba ari gitangaza ndeka kakana ko tukagarukeho rimwe na rimwe mutazamugira ngo tura criticizing negatively abantu bose bari batuye hariya baraguriwe bari murwa ngira ngo murabizi ko hari ahantu nkuko twabivuze hakikijwe n'umugezi ariko ikintu abantu twese tutumva cyangwa benshi batumva nabo bakristo twagiye tuvugana na bamwe mu bakristo barukiri barakubwira bati eske kuki batumye tuvunika depuis 2018 kugeza iki gihe 2024 tukavunika kuri uru rwego icyo gihe bafunga insengero 2018 nani ibintu bya hatari sira profesari sitarajyamo ama pave yaratarajyamo donc turavunika ku rwego dushyamo ama pave ya danje nkaya urusengero dukubitaho ruriba bro urusengero dukubitaho ama profe ya danje dukubitaho ama sound proof ya danje man urwa rusengero ruraryoshye mana y'umwijuru urasengero ruraryoshye so kuki byageze ku rwego kuki bigera ku rwego niyo mpamvu giye navuze ni byanga bikunda mu buryo mwe cyangwa undi ariba harimo burangare bw'inzego zitorero kuki byageze ku rwego ibintu abakristo bavunika nibyo twibazaga n'ubu tukibaza abakristo bavunika bakavunika kuriya bikarangira urusengero rwabo rushewe ku cyemezo cyo gufunga insengero
no kuba ahantu hatemewe ntabwo by'ubwabyo ari umwihariko wa hariya ahantu hatemewe hose ntabwo leta ihashaka urusengero kabiri hari ahantu kuba hasenywa ubundi normalement byaranatinze aho tureke ku blaming abayobozi ba ADEPR ahubwo ikibazo ndi kwibaza abayobozi ba ADEPR kuki batarebye kure mu gihe babona ko leta itangiye kwimura abantu urabyumva mu gihe ibona ko leta itangiye kwimura abantu leta itangiye like kugurira abantu kugira gute ABC ngo igire gute irebe kure ADEPR irebe kure ireke kuvuna abakristo bafata imitungo yabo bayangiza bingana kuriya none nacyo kibazo twibajije ntegeza ko n'umushumba wa ADEPR ari bugisubize nkumve ngo nyurwe numva sinyuzwe ikibazo twibajije ibintu biri gusenywa kuri no rusengero ko gusenywaho ndirwa kuzahaguma nibyo ndi kuvuga ngo bararangaye ni baba maso ngo bakurikirane bino bintu uko bagurira abandi babimuranyire bonika aho nyine hatemewe abantu bareke kuvunika bafata imitungo yabo bayisesagura for nothing urabyumva neza natekereje icyo kintu gisubiza ku buryo nanyu Rwanda ndakibura nk'ubu ntago nge wambira impamvu rukiri bakomeje kuyubaka kuriya bigeze hariya kandi babona abandi bantu retire kubimura wabisobanura uteze so rero umuyobozi wa ADEPR ikintu gera mushimira yagerageje kuvugana n'itangazamakuru yes dore ibyo yagiye atangaza wenda tubi garuke ho tubisesengura ho gakeya yere kuvuga abantu babarizwaga mu bukire yego umva niba gusengera rwa bukire giye kuhava yego igikurikiyeho nicyo gushaka aho abantu basengera nk'itorage ko babarizwa n'abakristo basengera yego aho basengera uwo munsi barahava muteganya kuzongera gukora umudugudu wa rukiri ukwawo wenda mukazagura ahantu hemewe cyangwa ibyo iyo abakristo bumva kuba bari Kicukiro ariko zose ni muri ADEPR ntabwo kuba ari muri ADEPR ariko na maparuwasi biratandukanye ariko zose ni muri ADEPR mbega icyo twagendeyeho twagendeye ni hafi kuri bo kuko twibarije abakristo tubabaza ngo niyo hantu mubona hababere hafi habobaye kugera nibo bihitiyemo Kicukiro shege yo kabuhabegera habegera umva ni urugendo twagendanye n'abakristo ntabwo ari twe twabwiye ngo ni mutu muri leta yanjye Kicukiro waje kumva mwebwe umusengero wasigiye aho mwari muri ntuye mubona bigoroheye rwegereye aho mubasha gusenga bahitamo Kicukiro